Ya, so nizere ko munyumva gatanu kuri gatanu. Nanone banyita Bu, tukaba tugiye gukora urutonde rw'abahanzi umunani bafite amajwi atangaje. Uwa munani rero akaba yabaye Okkama Ibane Blow Freshman, mukaba mwaramumenye mu ndirimbo nka Pucuri ndetse n'izindi zigiye zitandukanye. Uyu Okkama rero akaba yabaye uwa munane. So uwa karindwi ndetse ninde wakwibaza se ninde? Ha, uracyari ngabo bamwita Kenny Sol, Kenny Sol yeye ya. Uyu Kenny Sol akaba ariwe wabaye uwa karindwi mu bantu bafite amajwi arenze, aregeye, afite umwimerere. Uwa gatandatu ese ninde? Ya, nk'uko mubibona bamwita Jesque Juno Kizigenza. Yes, ya, Juno Kizigenza mwamumenye nka Shenge ndetse n'izindi ndirimbo zigiye zitandukanye zikoma zitwika. Uwa gatandatu, twihutse tubanguka, bamwita Nel Ngabo. Wow, mbega umusore cyaza uyu mujama kabisa! Yes, Nel Ngabo mwamumenye nko mu ndirimbo Keza, Muzadukumbura ndetse na Ntwe. Uwa gatanu ninde? Shaffy. Wow, so Shaffy akaba yabaye uwa gatanu. Mbega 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 mbega, sinzi kabisa, sinzi. Shaffy akaba yaba yaje mu bantu umunani bafite ijwi ryiza hano mu Rwanda, mu bahanzi umunani mwamenye mu ndirimbo nka Bana ndetse n'izindi zigiye zitandukanye. So uwa kane ninde? Element Eleeeh. Yes, Element Eleeeh mukaba mwaramumenye mu ndirimbo zigiye zitandukanye nka Mirere, Kashe ndetse n'izindi. Yes, uyu Element akaba ariwe muntu wabaye uwa kane. Congratulation kabisa kabisa kabisa. So wakwibaza mbese uwa gatatu ninde? Nanjye ndategereje. Kivumbi King. Yes, Kivumbi King, Kivumbi King kabisa, akaba ariwe muntu wabaye uwa gatatu mu ijwi rye riremereye cyane. Oh wow, mbega Kivumbi King kabisa, ukaba mwaramumenye mu ndirimbo bita Keza, Chikankane, White, Jeje ndetse n'izindi zigiye zitandukanye mwakunze cyane. Kivumbi King rero akaba yabaye uwa kane. Ese wakwibaza ukibaza ndetse ngo uwa gatatu, sorry, ni uwa gatatu. So uwa kabiri ninde rero? Uwa kabiri bamwita ya Andy Bumuntu. Yes, Andy Bumuntu mu ijwi rye riremereye cyane, rikundwa cyane cyane n'abakobwa, akaba ariwe muntu wabaye uwa kabiri. Yes, congratulation kabisa. Cyaza umuziki ni uwa mbere man, ijwi ni irya mbere mu muziki. Akaba naribo bahanzi hano mu Rwanda twavuga barenze. Urutonde twakoze mu bahanzi barenze banazi no kuririmba live, ku buryo waba ufite nk'igitaramo ukabatumira bakawukorera ibintu bitabaho kabisa. Uwa mbere ninde rero? The Ben, Bruce Melody, The Melody, The Ben Melody, aha, The Ben na Bruce Melody. Yes, congratulations aba bagabo. Cyangwa aba bagabo kubatandukanya cyangwa kubavuga ngo uwa mbere ninde bijya bigorana kabisa, kuko mu ijwi The Ben arahogoza, Bruce Melody arahogoza. So rero nk'uko mubibona ya amaso yanyu ari kubaha Bruce Melody na The Ben, ya, akaba ari bo bantu babaye aba mbere. Imyanya ya mbere yaje abantu aba bantu babiri, Bruce Melody ndetse na The Ben. So wowe wabashije gukora iki kiganiro, mbaje kugushimira, wakoze. Njye mwabanye banyita Bu. So. Ibi biganiro naho ubutaha kabisa. Ngusaba gukora subscribe, ubundi tukajya turajya show media. So ibi biganiro ni ibyanjye, ni ibyawe. N'utabibonye ubimusharinge kabisa, umwereke uyu muziki nyarwanda ukuntu uri gutera imbere kabisa. Asante sana, turabakunda cyane bubu.